barakubwira ngo dore dore ko bimeze ukinjira muri kuno gutwi bigasohokera ha ariko nukubera abantu bikigiye baratunaniye niko bameze none se wabwira umuntu ngo narebe muri uriya muryango ibyiza biraje akanga kerekera akareba hariya dufate ngo nitubakubite kucumweru turaterana kuwa gatatu turaterana uzuza ibintu byarafuye intebe warazivunye warazimaze uri umupagane turakizwa tuzongere kwicara ku ntebe utarakizwa utunamuka urafa urasha gihanamu kurasha habi igira kirahagisha abo wasambani uhagarikira ntitukubaza umubare wabo wasambanyije inda wakuyemo ntitukubaza umubare waso amafaranga wibye ntitukubaza umubare wabo abantu bagambaniye ukabacamo ntitukubaza umubare wabo ariko icyo dusaba condition stop nareba dore umuntu bazamubwira ngo uri umugwayi n'umwe ino miti uzokira akanga akanywa amazi agahita munsi y'igitanda akanywa juice agahwera ari nacyo kibazo dufite kiremereye cyuko tubona ibintu bifuye ariko ntitwibuke gusubira inyuma ngo tujye gusaba imbabazi mwunamura amaso torero ry'imana nimwunamura amaso murebe uwiteka nimwunamura amaso murebe gutambwa k'uwiteka nimwunamura amaso murebe kugira neza k'uwiteka nimwunamura amaso mubona imirimo y'uwiteka ariko abantu bakanga mana yuzuye ubuntu n'imbabazi no kwizerwa no kwiringirwa dushimye ubuntu n'imbabazi zawe mana bitugejeje ya magingo turi bazima tubonetse imbere yawe tugiye kuvuga ubwiza bwawe mana urubwiza bwawe n'imirimo n'ibitangaza byawe hano hantu mwana kugira ngo icyo washatse muri uno mugoroba ubashe kugisohoza asandi kuko ubitwemereye kuko ubikora kandi ukaganza imbaraga za mu izina rya Yesu amen Bwana sifiwe. Haleluya. Ndamukiriza mugenzi wawe. Mubwire ngo guyereka arakuramukisha. Narimba kumbuye. Sinobona uko mbaramutsa ariko ngiye kubaramutsa mu ndirimbo y'impavu ndakuyegereje. Karibu cyane Imana iguheze umugisha. Abari ku buhanga bw'izuma Imana iguheze umugisha. Muduheze umuziki neza, umuziki wo hano nziko bagira umuziki mwiza. Muduheze umuziki mwiza. Leve turishimye. Kuduheza uno mwanya president imana baheza umugisha tishimye cyane turashimira imana kuri bene data bamaze kwigisha nari ndimo mbakurikirana twagize ambutiyaje nishi isaha yose kuva kabeza guhuruka hano imodoka yami burahica ndakurikirana kugeza nshitse hano imana ibaheza umugisha ndishimiye kubona pasiteri nginganye ntago nari nzi kuri hano ndanezerewe n'umupasiteri wacu Nairobi yaratuyoboye mu kiyumbe karibu sana Imana iguheze umugisha bavandimwe kanyambo namubonye ndishimira izindi shuti bahandi Kigali mwese mbonye umuvandimwe John guturuka Bujumbura ndakwishimiye cyane Imana iguheze umugisha n'undi wese ntabonye ndabishimiye mu by'ukuri tawe nari mfite inzigo mwese nari mbakumbuye tawe nasigiye urubanza hano ntanugo nagarutseho nasize amahoro nagarutse mu mahoro rero hari indirimbo ya upendo yanjemo ngo winjira mu rugo w'intama atacye mu muryango ngo n'umujura mukubita kadusome ijambo ry'Imana Bosco bamusengereza mikoro dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara igice ni 21 umurongo w'umunani n'umurongo w'icyenda ku munani no ku icyenda kubara yes 21 bibiliya iravuze ngo witeka abwira Mose ati witeka abwira Mose ati cura inzoka isa nizo uyimanike ku giti cy'ibendera maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira Mose acura inzoka mu miringa ayimanika ku giti cy'ibendera uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira amen akaba muzima amen reka subiremo nababwe ngo turaganira ijambo ngo utunamuka arapfa ko turumvikana
usome mabre ya regirikita mbiye gireze nash uwiteka bwira Mose ati aho turinzoka isa nizo nukubuga ngo inzoka isa nizo icyambere ziriya nzoka zari zabari bwonyine ubwazo n'Imana yonyine yazibaterereje kuragira se n'inzoka z'igihuru nutunamukira kujya komesa aho uyimanike ku giti cy'ibendera uyimanike hejuru cyane ku giti cy'ibendera maze uwariwe n'inzoka wese maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira nareba dore umuntu bazamubwira ngo urumugwayi n'umwe ino miti uzokira akanga akanywa amazi agahita munsi y'igitanda akanywa juice agahwera utunamukurapfa icyene Mose acura inzoka mu miringa ayimanika ku giti cy'ibendera uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira akaba muzima soreza mu rwandiko rwa mbere rwa Petero papa Petero wa mbere Petero wa mbere ibice bine umurongo wa gatatu wariwibere mu mutuzo ijuru ryose rigusingiza urudacawe wariwibere we mu mutuzo mana we ijuru ryose rigusingiza urudacawe Ninde wakwemera kwambika ubusa mu ruhame ku bushake bwe Ninde wakwemera kwambika ubusa yewe mu ruhame ku bushake bwe Sinzi bagikwa ukuntu wakozwe n'isoni kumanywa bakwambitse ubusawe unamukudapfa soma baba rwandiko rwa Petero wa mbere bice bine umurongo wa gatatu aho bibiliya iravuze ngo kuko igihe cyashize cyari gihagije gukora ibyo abapagane bakunda gukora no kugira ingeso z'isoni nke nizo kurarikira no kunywa inzoga nyinshi no kugira ibiganiro bibi no gusinda n'imigenzo izira cyane y'abasenga ibishushanyo nakunze nahatangira gusa niho ndibuze no kuvuga havuga ngo kuko igihe gihagije kirahagije icyo wakoze ngo imirimo abapagani bagira gute bakunda uyu munsi urekera aho ngaho y'abapagani bakunda emapo curangira ka kantu kaje niyegereza abantu nimara namaza mbabwire wama wunamuka wunamuke cyangwa ukomeze wuname tugushingure Bwana Yesu anamelemeta we Bwana Yesu anamelemeta we Ni wa utukufu baba we Ni wa utukufu baba we Bwana Yesu anamelemeta we Bwana Yesu anamelemeta we Ni wa utukufu baba we Ni wa utukufu baba he Bwana atimisa la lime Tango sani mandua Bwana Yesu anamilemeta he Come on.
bishya zamurira imana ishubahe kubera urukumbuzi gusa ko ndaboraho mpera nigisha asifiwe baba mungu kiongozi wewe asifiwe baba mungu yo kiongozi hashimwe yesu kristo zamurira imana ishubahe ni furaha sana kuwaona nduku atukuse ni furaha sana tushirikiane kama mitume zamurira imana ishubahe haleluya haleluya wa bwana sifiwe bwana katuganira ya magambo twasomye atukuza mukombosi niyo bampaye barambira ngo amagambo babagenderaho muri kuno kwezi ni iri jambo riri mu gitabo cyo kubara gitabo cya kane Mose yanditse bwana sifiwe sa yanditse itangiriro yandika kugutegeka kwa kabiri yandika kubara yandika barewe yandika no kufa ariko turavuga kuri kino cya kane igitabo cyo kubara usanga neza bibiliya izivuga ko kino gitabo cyo kubara kiza kigereranywa n'iminsi abanyayisraheli bari bavuye ku musozi wa sinayi berekeza ikanani hagati yo ku musozi wa sinayi no kugera ikanani bahamaze imyaka 38 barimo bayibara abariyo bitiriye kino gitabo cyo kubara bakabara imyaka bazerereye bakabara imyaka bavuye ku musozi wa sinayi kugira ngo bagere muri kanani haraciyemo ngo batangire kubara bageze imyaka 38 bituma bacita igitabo cyo kubara tumerewe nombre kashina nabasanganye neti wakiteye ubwo ariko nanjye mfite ntiyorushe tuzamuri imana ishubahe unamuka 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 udapfa zamuri imana ishubahe haleluya bacite igitabo cyo kubara bibiliya iratubwira ngo ahangaha muri kino gice abanyayisraheli bagiriwe amahirwe babaho neza mu gihe bari bavuye mu buretwa bumva bamerewe neza ariko ngo bagera ahandi hari yaremereye cyane batangira gutuka Mose bakamutukana n'Imana baramubwira ngo se muri Egiputa wadukuye nta mva zihaba muri Egiputa wadukuye gupfa nabi ko ari kimwe na hano iho twari dupfuye nabi watuza baritotomba cyane ngo bageze aho bitotomba ngo Imana ibyutse inzoka mu butaka atukuse Imana yonyine ihagurutse inzoka mu butaka iko ni Imana irabakubita inzoka ngo zirabarya hafa abantu benshi inzoka zirabarya ngo hafa abantu benshi bamaze kubona kuko hafuye abantu benshi ngo barongera begera Mose basha kumusaba iki imbabazi ari nacyo kibazo dufite kiremereye cy'uko tubona ibintu bipfuye ariko ntitwibuke gusubira inyuma ngo tujye gusaba imbabazi ukinangira umutima wawe ukinangira kamera yawe kandi uzi ko ariyo yatumye biriya bindi bitagirwa mu gihe uwo hinduka ukaja gusaba imbabazi ibyakagombwe kugerwaho bikagerwaho barahindukira ngo baje kubwira Mose baramubwira ati twabimenye twarakoshe twagize na twaritotonze ariko tubwirira Imana itubabarire tubwirira Imana irekira ahangaha abantu bashize dusigaye gutyo Imana kubera kuko n'ubundi ari inyembabazi ari inyarukundo rwinshi ngo ibwira Mose iramubwira ngo fata genda ucure inzoka mu muringa bwana sifiwe haleluya aramubwira ngo genda ucure inzoka uyimanike hejuru hejuru arababwira ngo wakomye niyo nzoka nazo zari unamuramasa kareba iriya nzoka iteze hejuru araba muzima bwira mugenzi wawe ngo se kurareba hasi cyangwa hejuru hejuru unamuka
yarabasabye gukubita hasi ngo basenge ntiyabasabye gufukama ngo barire cyane yarababwiye gusa ngo wemera kubura umutwe gusa akegura umutwe we akarangiza hejuru arakira niwemera gusa niwemera ukareka ibyo ngibyo muraba muzima niwemera ukareka izo nzira wagiyemo ikibazo kirakemuka niwemera ukareka ayo matambo ugaca mu nzira nyabagendwa birakunda ariko ko barakubwira gusukama wunamisha umutwe ukinangira tuzoza ukiriho cyawe uko kondisiyo yo kutunamuka urafa yabazaniye umuti wari woroshye cyane utari wo gusaba kuja kwandikishwa mu bindi bitaro cyangwa kugenda ushakisha ugomba kubona arababwira gusa ngo mwunamura amaso atukuze mukombozi mome de varite shine mwunamura amaso torero ry'Imana Nimuna muramaso murebe uwiteka. Nimuna muramaso murebe gutanga kuwiteka. Nimuna muramaso murebe kugira neza kuwiteka. Nimuna muramaso mubone imirimo y'uwiteka. Ariko abantu bakanga bakunama. Unama kamwise na guys. Urangiza Yesu gutegeya amaboko. Yarafuya arazuka. ariko nukubera abantu b'iki gihe baratunaniye niko bameze
none se wabwira umuntu ngo narebe muri uriya muryango ibyiza biraje akanga kerekera akareba hariya dufate ngo nitubakubite narabivuze ejo mundahantu nigishe mu giterane ku cumweru kwari dufite iri iwacu igitengera paste tubabwira tukubinga ibibyarabaye musoza mukinga tuzaba tuvamo noneho umuntu yakijijwe ku ngufu ariko uzi amafaranga azatakara kuri kano kabiri umuriro wifi ibintu byose bigire gucya numara usubira udakijijwe musi bintu bizabikorwa ama bafure azasha tugakoresha bafure zitatu zigafa tukazikoresha nta muntu urahindukira ayo mafaranga uzoyatanga urasohoka muno wakijijwe none kuko twababwiye ku neza mukanga mutegereje ko Yesu azomanuka akabakubita ntiyaduhanguye ariko muba mwarabonye ukwezi kwa mbere kurashize umuntu ari kure ukwa kabiri kurashize umuntu ari kure baracyabatangaza kabiri baracyabatangaza gatanu ku cumweru turaterana ku wa gatatu turaterana uzuza ibintu byarafuye intebe warazivunye warazimaze uri umupagani turakizwa tuzongere kwicara ku ntebe utarakizwa siko bimeze atukuzwe unamuka unamuka urabona ubukiriro unamuka urabona icyo ushaka unamuka urabona mu maso y'imana unamuka urabona ubwiza bw'imana ko burakurasira ariko umuntu akanga kunama nutunamuka urafa urasha gihanamu kurasha habi yazanditse ya Petero yari arimo yandikira amatorero yo muri Aziya ngo yari yaragize ibihe byo kwimuka ava aho yari arasha ahandi arabandikira n'ababwira ngo igiye kirahagije ngo ubwo mwakoze imirimo abapagani bakunda longo lobanda sombre de kashi arababwira ngo torero umwe igiye kirahagije cyo gukora izo abapagani bakunda ayo mabu guhera uyu munsi usezerere iso satana akunda umubwire ngo mpisemo Yesu mu rutisha izo isi zose ntakindi unamuka ubwira satani ngo urasezera we nubwo washakaga kunyica ariko nabonye ubukiriro ni Yesu Kristo unamuka urabona ubukiriro igihe ngo kirahagije ngo mwakoze ibyo abapagani bagira gute bakunda sezerera satani mubwire ngo kwaheri satani kwaheri igihe kirahagije aho wasambani uhagarikira ntitukubaze umubare wabo wasambanyije inda wakuyemo ntitukubaze umubare waso amafaranga wibye ntitukubaze umubare wabo abantu bagambaniye ukabacamo tutukubaza umubare wabo ariko icyo dusaba condition stop ntayandi makuru ntidukeneye kumenya ibyo wakoze ntacyo bituma ariyo ntacyo byungura mu bwami bw'imana ariko aho bigereshe bibe byinshi bibe bikeye rekera unamuka ntakindi semeni amin ntayandi makuru ibyaha mfite guhereka ntayandi makuru yo kugomba kubazwa sitopu satani ndagusezereye ubuzima bwanjye buhindukije kuri Yesu Kristo sigara iyo ngiyo ukuzima iwawe niko bimeze unamuka Yesu arakugirira neza ntacyo ahantu na kimwe atababarira habe ni wowe umaze imyaka 18 uroga Yesu Kristo niwe unamuka arakubabarira umaze imyaka myinshi usambana niwe unamuka arakubabarira inda wakuyemo ntituzi umubare niwe unamuka arakubabarira reka kunamudapfa reka kunamudapfa unamuka Yesu Kristo ni umunyembabazi muzamubwira ngo pasaka ni iki ku buzima bwacu yemaba twebwe kubera ukuntu duteye tuzatubwira ngo pasaka ni ukugura inkweto nziza tukagura kositime tukagura imyenda myiza tukambara ndetse tukagura n'imboga tudaherutse kurya mu rugo twamara tukizihiza pasaka hayeshye
iyo ni pasaka y'abayuda yo kuva muri Egiputa arababwira ngo nimubage umwana w'intama cyangwa ngo wihene musangire ngo kandi muzamurya ngo nibinono byawo muwurye iryo joro ngo mubimare ngo inzi itari bubone itari busangire umwana w'intama itari bumare ngo yiyambaze umuturanyi areba abantu bafite apeti ngo buri wese nimirire ye joro muri mara bagashima imana yabakuye muri Egiputa bagashima yabakijije ariko twege pasaka tuvuga yacu dushima wafuye akazuka ari we Yesu Kristo bana sifi haralu dushima watawe misumari ndio dushima wambaye ikamba rya mahwa ndio dushima watawe ushima mu rubavu ndio dushima wakubiswe inkoni ndio akavuga ngo kuyerekawe dore mfuye ntacha hanzize na kimwe Yesu Kristo ntacha hayazize nije yasiraga ni wowe yaziraga sosoma igitabo ngo amaze kubabwira ko bigishwa bose ngo agiye ngo harimo uri bumugambanire ngo bagira kujijinganya mu batangira kwibazanya Yesu arababwira ngo mutuze ngo nije wabahamagaye tacha bari ntawakoze ica ngo akubwo ngo nivyanditswe bishaka kugira gute gusohora bari batangiye kwibaza ngo sani ndawakoze ibara Yesu arababwira ngo nizanditswe ko murabitindira ni mureke bisohore n'umwana w'umuntu azobabazwa azishwa nabi azafa ariko ngo ku munsi wa gatatu azogira gute uzosome neza ngo bateranira kwa Pilato ngo babwira Pilato ngo wamubesha atarafa ngo yasize avuze ngo azofa ariko ku munsi wa gatatu hashimwe Yesu tararengejeho isaha umuntu wari mukumbwira ngo turabonana na kabiri ukazuza mu kindi cyumweru Yesu yasezeranyije abantu na gatatu ngo habe na gatatu arasesekara ku munsi wa gatatu agira gute arazuka unamuka dore arababwira Mose arababwira ngo ntayindi nimunamuke ariko abantu baranga bari nange babonya kinyanje chikamo Fred Mikoro. Kuza gucungura umuntu we Yesu uraba hagati bisambo Yesu uraba wateshejwa agaciro ntacyo hafite na kimwe kimuhama nuko yiyemeje kuza gucungura umuntu ujye witugwa ineza uwo yayigiriye abagira Imana Abo yagaburiye bakarga bagahaga Abo yahumuye nguwo mwanya bakareba Abo yakijije ubumuga maze bakagenda nibo babaye aba mbere bati nabambwe basha kwa Pilato bati tubamburire Baraba kiriya gisambo utubambire uriya wita umwami we basha kwa Pilato Bati tubamburire Baraba kiriya gisambo utubambire we
izina ryayo unamukamu izina ryayo unamukamu izina ryayo sunamuka Murana niko kumva kumwe nimbabwira icyenda murabyumva unamuka unamuka udafa ungicya udafa niko imese tayandi mayerekezo y'ubuzima bwo kubana na Yesu Kristo n'ukumva gushiso yavuze niko nyina Maria yabwiye babanda arababwira ngo cyari bubabwire mugikore yobabwira ngo mwishare yobabwira ngo mugende gusa mwebwe mutega amatwi icyo ari bubabwire mugire gute mugikora nta kindi reba hejuru angalia juu inua macho tazama motemalize na pokea tangolo banda la simbre inua macho tazama anoketa simbre deka Samurai man is Subai. Hallelujah! Imura Masa! Urava Hesu! Kolova! Utur Rabofit! Ubitamasha! The source of Minotan Zirangi! What do we? Umutu Samana! Isuruja! Kuchumwe. Abasobanura umwanya muzose.
abataza ubona namwe muzaje handi bazo bafite giterane hano kira ha muzoje hano pastor yarambaje ngo se nuboneka ku cumwe nzoba ndiri ariko iyo deni uri nyandikeho amwe na madeni ndayakunda amadeni yo kuvuga ngo nzoje handi mwivuga butumwa ndakibaza ndayemera kandi azo nashaka zavyara bana sefiyo rero ubwo imana yabishatse ko byose bizobaho bizobera hose gusimana izo dutiza umunezero abazoba bari mu majefa bazoneze abazaba bari mu masharuguru bazoneze abarefo na kose gusa icyo bakiza nuko twomenya Yesu Kristo kandi ni hareruya nkazi bi ma brato sezere haleluya haguruka tuzamurira imana ishubahiro bwira umutima wawe ngo ndeye gutsensezereye satani kwe urebe hejuru urakira zamurira imana ishubahiro haleluya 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 amen mubarikiwe sana twike hasi